yacu tibakunzi ba Mr. Joy ndabumeze mute hey. Nge nababwiye ko buri kimwe cyose nzajya nyibagereza uko giye buri uko bwije nuko bukeye mari kubw'imbaraga zanyu nago mari kubw'imbaraga zacu abasha gukora sabone cyangwa se subscribe like share comment tutibaje gukanda kuri kakazo gera kugira ngo tugendane gatsanwa tsara ne wamwana wanyu musamariyano tarasamanywe cyaha ni ya makuru yanyu nsanzwe mbagezaho ndetse akaba arayo muri Congo kubw'umutekano mukeya M23 ndetse na FARDC bakomeje kugenda baburanamo ndetse bahana ibibazo bikomeye cyane bikaburirwa igisubizo M23 mu gushaka kurwanya ubutegetsi bwa perezida Tshisekedi Tshilombo bakomeje kugenda batsindwa mu misozi imwe n'imwe itandukanye ndetse harimo za Kicanga ndetse Kirorirwe ndetse na za Kibati aho hose M23 ikaba irimo ikubitwa ubwo abasirikare heba M23 babashaga kuba batabwa muri yombi ndetse FARDC ikabasha kuba yabafatira hafi ndetse ikabasha kubashyira mu kato gakomeye cyane nuko M23 yafashe iyindi myanzuro ariko bikaba bitarabonerwa igisubizo nandi hano tugiye kwibanda usibye mu burasirazuba bwa Congo mu majyaruguru ya Kivu yo muri Congo hano na umutekano ukomeje kugenda uba ikibazo gikomeye cyane ingabo za Monisco zishatse gusobanura iki Monisco ubwo yari maze imyaka isaga hafi 24 iri ku butaka bwa Congo kandi abantu benshi cyane tuzi yuko Monisco na kindi bireyo ari ugutunganya ndetse no kurengera ubuzima bw'ikiremwa muntu ahariho hose haba havugwa ko haba hari umutekano mukeya ariko ibingibi byose FARDC nabyo ikaba iri kugenda ishaka kubigwanya ndetse hamwe na Monisco M23 ubwo iri kurwana iri kuvuga ko iri kurwanira ukuri abaturage bari guhura n'ibibazo bikomeye cyane nuko baje kuyishinja ibi birego bikomeye cyane aho iri kugenda yauka mu baturage ndetse no mu bandi mu makuru yandi mashyashya tugiye kubagezaho nuko M23 ikomeje kugenda igaragaza amateka ndenga kamere ndetse imbaraga yari ifite mu minsi iri imbere zikaba ziri kugenda azicika Sultani Makenga uyu ni umuvugizi cyangwa se umusirikare ukomeye mu gisirikare cya M23 ubwo yaje kugaragaza amagambo arimo agashavu ndetse n'akababuro avuga ko bari guhura n'ibigeragezo bikomeye cyane amahanga ari kureberera mu buryo butari bwiza cyane Perezida Tshisekedi ubwo nawe akomeje kugenda agaragaza impamvu nyinshi cyane zerekana ko M23 yaba iri mu makosa akomeye cyane ko ahubwo ibyo bari kuvuga ko atari ibyo bari gushaka guharanira ahubwo ko bari gushaka kwiyenza kuri FARDC ndetse n'abaturage bayo sibye n'ibi ngibi biri kugenda bivuga FARDC yakomeje kugenda ikaza umurego ikabasha kuba yafata uduce tumwe na tumwe ikaba itangiye kugenda itwigarurira FARDC ubu imaze kugira agaciro k'ibikoresho bikomeye cyane ndetse kugeza anaya magingo bikaba biri kuvugwa ko ishobora kuzafata uduce twose M23 yaba yarafashe muri za Minova M23 ikomeje kugenda ikubitwa abimwe birenze ukwemera ndetse ibingibi bikaba abiri kugaragaza ndetse bikagaragara mu isura mbi itari nziza cyane ariko ibingibi ubwo M23 yakubitwaga yahungiye muri za mweso ahasigaye ubundi haza kuba urufaya rukomeye cyane nge nababwiye ko buri kimwe cyose nzajya nyibagerezaho kugiye wabasha kugendana natwe ukabasha kuba wakorana natwe ugakora sabone cyangwa se subscribe like share comment tukabasha kugendana buri uko bwije nuko abukeye ayandi makuru mabi cyane naye abaperezida bakomeje kugenda basupportinga perezida Tshisekedi Tshilombo kugira ngo abashe kuba yakira uyu mutwe wa M23
uyu mutwe wa M23 ushingiye kuki? Ese ugaragaza iki? Ese byaba byifashe bite? M23 ubwo yabashije kuba yakwifashisha ingabo zimwe na zimwe zikomeye cyane, ariko byose bikaza kuba iby'ubusa, FARDC ikaza kuba kubitira ahababaza ndetse n'ibyaza guhabwa agaciro mu buryo butari bwiza cyane, ndetse n'amahanga nayo aza aguhura n'ikibazo kitari cyiza cyane. Nge nababwiye ko byanze bikunze impamvu z'ibibazo runaka zizajya zikemugwa cyangwa se zikazajya azihurizwa hamwe mu cyumba cy'inama shuti. Nuko rero natwe twavuze ko buri kimwe cyose tuzaza tukibagereza kugiye nuko wabasha kuba wagendana natwe, ukabasha kuba wakorana natwe. Ngewe rero nkuko mwari musanzwe mwumva ibiganiro byanjye, ndi kumwe n'undi munyamakuru, undi munyamakuru yabashije kuba yahura n'ikindi kibazo runaka. Rero ubungubu kugeza kuri izi saha nkaba niyemeje ko ngiye kuzajya mbagezaho inkuru ndi njyenyine, kandi kugeza igihe yazazira ubundi tugakomeza tugafatikanya. Ndakwinginze wewe ureba Mr. Joinda, basha kwisupportinga ibashe kuba yakwidevelopa kugira ngo ibashe kuba yagira aho yigeza, ndetse kimwe nk'uko njye nababwiye ko nahari kubw'imbaraga zanjye, ahubwo niko bw'imbaraga zanyu ndetse n'ububasha bwanyu banya kuba rwose. Munabonye n'uburyo mudufasha, mwana twandikira kuri WhatsApp ya 0788944046. Iyo niyo nimero wakwifashisha kugira ngo ubashe kudufasha kugira ngo Mr. Joinda ibashe kuba yakwaguka. Mu byo twiyemeje, reka tunyarukire kuri Moyise Katumbi. Uyu ni umugabo ki? Ese arateganya iki uyu mugabo wa Moyise Katumbi? Kuva kera ndetse kugeza na n'ubu akomeje kugenda agwanya ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi, ariko ibingibi byose Perezida Tshisekedi akaba abireberera kure, akavuga ko nawe yaba ari menge ndetse agomba kuzahangana n'uriya mutwe wa M23 uri gushaka agufashwa mu buryo butari bwiza cyane. Mu yandi makuru yagiye asohoka muri aya masaha kugeza ubu ngubu, aho imigwano ikomeje kugera muri za Rucuru ndetse za Kamanyoro, naho bikomeje kugenda abiba ikibazo gikomeye. Nge nababwiye ko nahari ko bw'imbaraga zanjye mari ko bw'imbaraga zanyu, ariko ubwo twirukanaga imisozi tugerageza kuba twafata amakuru meza cyane yizewe ndetse yihuse, nuko twaje kumva ko M23 yaba ifite ubudahangarwa, ariko ibingibi bikaba bivuga ko FARDC yaba irimo ibakubitira mu cyico, ahubwo bagakoresha mu buryo bw'amarenga bakagaragaza yuko bashoboye kandi badashoboye. Umugabo Sultan Makenga ubwo yabashaga kuba yakwandika ibaru avuga ko abantu habari gukekwaho abasirikare ba FARDC bari kohereza ibitwaro biremereye mu birindiro bya M23, ariko ntibyaza guhabwa agaciro bitewe n'uko M23 yarangije kuregwa ko ariyo ikora urugomo rukomeye cyane. Njyewe nk'uko nababwiye ko buri kimwe cyose nzajya nyibagerezaho ku gihe, nta wundi ubageza amakuru ni Mr. Joinda, duhari ku bw'imbaraga zanyu, nta munsi tutazabivuga n'umunsi n'umwe. Reka tubashe kubabwira ko ibintu bikomeje kugenda abibagaterera nzamba, tunyarukire muri za Bunagana ndetse na za Rubumbashi n'ahandi hose. Ahantu hose biri kugenda bivugwa ko abaturage bari gukubitwa banatotezwa, ariko na M23 igakubitwa nayo yivuye inyuma. FARDC ikomeje kugenda ikoresha imbaraga zidasanzwe kugezana n'izi saha, ubwo bari mu murongo mwiza cyane kuri bo. Perezida Tshisekedi akaba afite amakuru yacu tuyasoreze hano, na wundi wabagezaga amakuru ni Mr. Joinda, kimwe nk'uko amakuru dusanzwe tuyacisha kuri Mr. Joinda TV. Ntabwo duhari ku bw'imbaraga zacu, duhari ku bw'imbaraga zanyu, kandi na munsi tudahora tubivuga buri munsi. Mukanya turaje tubagezeho amakuru y'incamake mukanya gato.